Imana igufite ku mutima, niyo mpamvu utagomba kwiganyira. Oya, mubigirira neza nawe urimo, mubo yahaye iri sezerano nawe urimo. Humura wowe, shyiramo izina ryawe. Umunsi w'emerere umwuka wera akujugunye mu kidege, akujugunye mu kidege. Yesu ashimwe. Amahoro y'Imana bane namwe. Mumeze neza? Uwiteka Imana bishimire. Ndagarutse ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ndumva ndi gufashwa n'indirimbo y'120 ivuga ngo mwijura imbere y'Imana afite umuntu mvugira. Fata indirimbo tubanze turirimbe, hanyuma twumve ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Mwijura imbere y'Imana mfite umuntu mvugira, n'umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo. Mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we, ubwamvugira na mwanzi wamunyirukanaho. Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye, ashaka kunyihebesha byantumbira mu ijuru. Ndebayo umukiza wanjye wabinkuyeho rwose, kera yarampongereye nuko sinzarimbuka. Uwiteka umucamanza ambonye w'amaraso, ntashira urubanza rubi, anyitukiranutse. Yaracunguye mbuwe niko kunyishingira, ubwadapfa singipfuye, jye na Yesu turumwe. Ubwadapfa singipfuye, jye na Yesu turumwe. Ubwadapfa singipfuye, jye na Yesu turumwe. Haleluya. Amen. Ndafashijwe. Mwijura imbere y'Imana dufite umuntu tuvugira, ni umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo. Haleluya. Duhamya ko izina ryanjye riri ku mutima we. Haleluya. Nzanye ijambo rivuga ngo Imana igufite ku mutima. Urumva atari ijambo ryiza? Imana igufite hehe ku mutima? Haleluya. Mana turagushimye ku izina ryacu urifite ku mutima. Niyo umwana w'umuntu agufite ku mutima, agutekereza, aragusura, akugirira neza, kubera ko aba agufite ku mutima. Ndagushimira ko dufite ku mutima. Izina ryawe rihabwa icyubahiro, kandi mu ijuru dufite umuntu tuvugira, ni umukuru w'abatambyi, ni Kristo. Ni wamamare, ingoma yawe ni yamamare, icyubahiro ni icyawe. Nyemerera mwami twakira ibyo byiringiro, kandi ngo ufite ibyo byiringiro ntibimukoze isoni. Izina ryawe rihimbazwe. Ndasenza kugira ngo uyu mwanya ijambo ryawe rigira ubutware, rihumuriza abadahumurijwe, rikomeza abadakomeye, kandi mwami ineza yawe igere kuri bose. Umwami wacu ari bugufi. Turagushimiye kubanye natwe mu izina rya Yesu, amen. Indirimbo y'120 ndayikunda, mba numva isubizamo ibyiringiro, nawe yongere ikubake,
Mwijuru imbere y'Imana dufite umuntu tuvugira, ni umukuru w'abatambyi ni Kristo. Ni ukuri humura, ufite umuvugizi, dufite umuvugizi ni Kristo. Harakuvugira aho utabasha kwivugira, hatugerera aho tutabasha kugera, haturwaniza tutabasha gushobora. Dufite umuntu tuvugira, uyu mukuru w'abatambyi. Imana ishimwe. Umuririmbyi arahamya ngo mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we. Ni ukuri Imana igufite ku mutima. Humura, igufite ku mutima, mu bitekereza, mu bigambiriyeho ibyiza, nawe urimo. Imana yigeze ibibwira Yakobo muri Yesaya igice cya 41 umurongo wa 8. Haranditse ngo ariko we Isiraheli mugaragu wanjye Yakobo natoranije, rubyaro rwa Aburahamu inshuti yanjye, weho nahamagaye nkagukura ku mpera z'isi no mu mfuruka zayo, nkakubwira nti uri umugaragu wanjye natoranije, sinaguciye. Umurongo wa 10, ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye. Amena. Haleluya. Imana igufite ku mutima. Ibyo si ibyiringiro bikomeye. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ibwira ubwoko bwawe bwa Isiraheli iti bwoko bwanjye ndabakunda, muri inshuti zanjye, muri abana banjye. Imana ishimwe. Kuko Imana yabatoranije mu mahanga menshi, ibatoranya atari uko ari beza, ariko ibagira ubwoko, irabakunda, irabogeza. Ibwira Aburahamu, iganira na Aburahamu ubwo yamubwiraga ngo urubyaro rwawe ruzangana n'inyenyeri zo mu ijuru, cyangwa se n'umusenyi wo hasi, ngo kandi nzabaha umugisha. Niko Imana yabikoze, igomeza kubamamaza. Imana ishimwe, igomeza kubarinda. Hanyuma ivugira mu kanwa k'umuhanuzi Yesaya, ibwira Abisiraheli, iravuga ngo muri ubwoko bwanjye. Reka mbabwire, uri ubwoko bw'Imana, uri uw'Imana yaronse, uri inshuti y'Imana. Imana iragukunda, Imana igufite ku mutima. Haleluya. Imana ishimwe. Ariko Isiraheli umugaragu wanjye Yakobo natoranije, inshuti yanjye, vanamo Yakobo, ushyiremo Fortune, ushyiremo wowe, ushyiremo izina ryawe. Imana igufite ku mutima. Haleluya. Imana iragukunda. Mwana wanjye natoranije, nzakurinda, nzajya gukomeza, ni koko nzajya mbana nawe. Haleluya. Umva isezerano ryiza. Imana igufite ku mutima. Niyo mpamvu utagomba kwiganyira, niyo mpamvu utagomba kwiheba. Ubu Yakobo ni wowe, kuko Imana yaraturonse. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo twari abanyamahanga, ntabwo twari kubona ku isezerano. Ariko Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ubwo yatumaga umukozi wayo Pawulo akajya kubwira abanyamahanga, abanyamahanga nabo bakakira agakiza k'Imana, natwe tukinjira mu bwoko, turi ubwoko bwayo, abo yaronse ikatuzana mu rugo rwayo. Igufite ku mutima. Haleluya. Rero Imana isezeranya Yakobo isezerano ryiza, iravuga ngo nzakurinda, wewe nahamagaye nkagukura ku mpera y'isi no ku mfuruka zayo, nkakubwira nti uri umugaragu wanjye. Noneho rero mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana ho igice cya 15 na 14, Imana yatubwira ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Noneho ireka no kutwita inshuti, itwita abana mu rwandiko rwa Yohana, avuga ngo muri abana banjye. Haleluya. Imana ishimwe. Imana igufite ku mutima. Reka ngubwira nubwo ukigaragura mu byaha, Imana izakugenderera, Imana izakugirira neza. Humura, Imana igufite ku mutima, kuko isezerano ryayo ni irya none n'ejo n'ahazaza kugeza isi irangiye. Imana igufite ku mutima. Urabizi, urayicenga ariko muzashyira muhure. Imana yigeze guhura n'umugabo witwa Sawuli, ari wabaye Pawulo, barakubitana, haravuga urinde mwami wandenganya. Harangije avuga ati Yesu aramuga ngo ndi Yesu urenganya, undaca bugufi, yemera ko ari umunyabyaha. Imana yari imufite ku mutima, imutekereza ko izamugirira neza kandi izamuhindurira izina, ikamukura kuba umugome wacaga abagore amabere akagambanira itorero. Ariko Imana imugira umukozi wayo. Imana igufite ku mutima. Wowe undeba, wowe unkurikiye, wowe winjiye kuri icano, nagiye kubwire, Imana igufite ku mutima wayo. Imana ishimwe. Haleluya. Mubigirira neza, nawe urimo. Mube yahaye isezerano, nawe urimo. Humura wowe
nshyiramo izina ryawe, we natoranije nkakuvana mu mahanga, nkakuvana hakomeye. Imana yagiye ikuvana mu bikomeye byinshi, Imana yarakurinze, Imana yagukuye mu mfu nyinshi, mu miramba myinshi, irakurokora, igufite ku mutima. Haleluya! Iragushaka, iragukunda, ni inshuti nziza, ikubereye umubyeyi. Niwe mubyeyi wawe, niwe papa wawe, niwe mama wawe, niwe so wanyu, niwe nyogosenge. Imana igufite ku mutima. Haleluya! Vugira utamena. Iri sezerano ni iryawe, wowe natoranije, nkagukura kure, nkaguhamagara. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza. Haleluya! Nzajya ngutabara, nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo. Imana ishimwe, Imana ikuramire. Haleluya! Imana ikuramire, ikuramiza ukuboko kwayo. Wari ugiye guhirima, wari ugiye kuva mu gakiza, wari ugiye kuva mu byizerwa, Imana ikuramize ukuboko kwayo. Wari ugiye kubivamo, Imana ikuramire. Humura, komera, shikama. Ibikugerageza ntago bizahoraho, bizarangira. Intambara ufite zizarangira. Komerera mu Mana. Ni ukuri, ndakubwiza ukuri ko Imana igufite ku mutima. Nzamurira amaboko, uha Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ni koko nzajya ngutabara. Dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni bamware. Abagutonganya, no murongo wa 11, abagutonganya bazahinduka ubusa ndetse bazarimbuka. Abakugisha impaka uzajya ubashaka ugire gute? Ubabure. Haleluya! Ndiwe nakubita igitwenye nkishima nkavuga nti urakoze Mana kuko unyibutse, urakoze Mana kuko nkuye mu kaga, urakoze Mana kuko ungishije ubu burwayi, urakoze Mana kuko unyibutse, urakoze Mana kumbereye umubyeyi, urakoze Mana kumbereye haba ababyeyi batabaye, urakoze Mana kumbereye aho umudamu wanjye aho atagejeje akunezeza. Yesu araje ngo ahageze akunezeza, aguhaze ibyiza, amahoro utaboneye muri iyi si Yesu arayafite. Haleluya! Ibyishimo utagize Yesu arabifite. Haleluya! Yesu adufitiye ibyiza, atugambiriyeho umugambi mwiza. Nimuhumure, abwira Yakobo humura. Abakurakariye, abakuburanya uzajya ubashaka ugire gute? Ubabure. Umuririmbyi igeze aririmba ngo barabitega tukabisimbuka, bazabitega tubisimbuke, cyangwa babiteze ubisimbuke, ntugire icyuba kubera Imana ikuramiye. Imana nikuramiza ukuboko kw'iburyo, yemwe abari kugwa mwe, nabwiye ngo Imana ukuboko kwayo kurarambuye, iragufata. Umuririmbyi avuga ngo Yesu aramfata akankomeza kuko ankunda bihebuje, arankomeza. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu agufate, akuramiza ukuboko kwe kw'iburyo, agufate mu kiganza. Jambo ry'Imana yatubwira ngo uw'Imana yafashe mu kiganza nta cyamumuvuvunuramo. Niba Imana yaragufashe. Hanyuma nkabwira abatifite ibibazo, abakibuza amahoro, abakiri mu isi y'umwijima, Imana yakubwira ngo hubura mwana wanjye, nawe narakumenye. Ngwino, Imana iguha amahoro. Ngwino Yesu aguhaze ibyiza. Ngwino Yesu aguhe ibyishimo. Ngwino Yesu aguhe n'ubutunzi arabufite, ntacyo adafite, byose arabifite. Ariko ibirenze ubutunzi ni ubugingo buhoraho. Imana ishimwe. Yesaya hanyuma arabihanura, yumvise ijwi ry'Imana, aravuga ati bwoko bw'Isiraheli, Imana ivuze itya, ubwoko bwanjye ndabamenye kera, ndabakunda, muri inshuti zanjye. Hanyuma ubwoko bw'Isiraheli nawe urimo, mu bwoko bw'Imana nawe urimo, nanjye ndimo. Imana irimo iratubwira ngo abaturakariye bazakorwa n'isoni, abakugisha impaka uzabashaka ugire gute? Ubabure. Imana ishimwe. Iri ni isezerano ryiza. Hanyuma munyemerere nsoze, ariko mbabwira ngo Uwiteka dufitiye umugambi mwiza kandi yiteguye kukuramira. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Umurongo wa 10, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzajya ngukomeza, ni koko nzajya gutabara. Iri sezerano uraricaho ujya hehe? Imana izajya igukomeza, Imana izajya ikuramira, Imana izajya igutabara. Ijambo riratubwira ngo ntabaza ndagutabara. Yeremiya 33 umurongo wa 3, ntabaza ndagutabara
nkwereka ibikomeye biruhije utagira gute utamenya. Nzajya ngukomeza, nzajya ngutabara, ni koko nzajya nkuramira. Iri sezerano ongera uryicaremo, ongera urihagararemo, uhagarare muri uko kwizera, uvuge ngo ubutabazi bwanjye buri ku Mana. Ubutabazi bwawe nta handi watabaza. Gutabarwa kwacu kubonerwa mu izina ry'Uwiteka waremye ijuru n'isi. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mbese ubyizereyemo? Niba wizeye ko iri jambo ari iryawe, reka dufatanye gushima Imana no kurihagararamo neza, hanyuma Uwiteka kuramire. Uwiteka agufite ku mutima, agufite ku mutima. Humura, imigambi yawe, ibyo wibwira, uko utekereza, Imana igufite ku mutima kandi izakugirira neza. Nawe yagiriye neza, uze tuyishime. Imana ihimbazwe. Turagushimiye Mana, nukuri uri umubyeyi. Ndagushimira ko dufite ku mutima, kandi mu ijuru tukaba dufite umuntu utuvugira. Turagushimiye ko dufite umuvugizi mwiza, wagiye utuvugira aho tutagombaga gutambuka, turahatambuka. Ibigeragezo byaraje, tubona tubiciyemo turakomera. Wagiye uturengera wa Mana we. Dushimira isezerano ryiza ukomeresheje abera, kuko waratubwiye ngo nzabakomeza, nzababera Imana, namwe muzambera amaronko. Turagushimiye, izina ryawe rihimbazwe. Aba bantu bawe ufite ku mutima, wagiye ubasezeranya ibyiza. Mwami Imana, abo wasezeranije umugisha wubahe Mana, abo wasezeranije ingo zibahe Mana, abo wasezeranije kubazamura bazamure Mana, abo wasezeranije kubaha agakiza kabahe Mana. Uri Imana, urahambaye. Turategereje, dutegereje ubwiza bwawe. Duhagaze muri iri sezerano kandi turakwizeye. Uko wabwiye Yakobo ukamuhindura izina ukamwita Isiraheli, kandi ukagomeza kumurinda ugaha umugisha urubyaro rwe, niko natwe tubonetse muri urwo rubyaro. Twizereye muri iri jambo kuri kumwe natwe, kandi dukomeje. Icyubahiro n'ubutware no guhimbazwa n'ikuzo n'amashimwe no gupfukamirwa ni bibi byawe uhereye none ukageza iteka ryose. Icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Shalom shalom. Nshuti zanjye, mugubwe neza. Ukande subscribe utarayikanda, hanyuma ujye uhora ukurikirana ibyigisho. Nubona isogera uyikandeho, urahita ubona ahantu handitse all, uhakande, ubwo biba bibaye. Imana ikwishimire. Nubona ijambo rigufashije, ukaba hari abo warifashisha, ribafashishe. Dushyigikirane kubaka ubwami bw'Imana. Imana y'amahoro.